Nitwa Kwanda Uwihirwe Birahira Ishyanga Rwizihira Birindiro rwa Mutagisha Nyiricumu ry'Inaye Ntatatira rwatubyaye. Narigamiye umubisha mu gihumbi akirangama inyamibwa mu bakobwa ati rwigiriwe nyir'igihagararo gihangara ababisha bakagwa mu itsembe inkema ndayibatwara. Ndi umusore w'ibitugu byahetse imitavu, umuheto wanjye ni ikiramvuramvu nawe uramvuye hakurya y'umugezi, abakobwa barwanira ku butaka, abasore barwanira ku busimba. Ni umusizi usiga bagasigara basiganuza. Iradukunda Frederic, iryo nkoresha mu bihangano byanjye by'ubusizi banyita Kwanda. Kwanda. Yes. Kwanda, uturuka he? Waje hano mu kigo cy'urubyiruko cy'akarere ka Huye uturutse he? Naturutse mu kagari ka Rusagara, umurenge wa Mbazi, nza ku kigo cy'urubyiruko mu mujyi wa Butare kuri Dushishoza. None Kwanda, waba ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 17. Imyaka 17, wiga mu mwaka wa kangahe? Niga mu mwaka wa kabiri segonderi. Umwaka wa kabiri segonderi. Ku kihe kigo? Ku kigo cya Groupe Scolaire Sovu. Groupe Scolaire Sovu. Yes. Hanyuma isomo wumva cyane kurusha ayandi rikaba irihe? Iriza ku isonga Ikinyarwanda. Yes. None Ikinyarwanda waba ugikomora he, Kwanda? Ikinyarwanda ngikomora kuri Gihanga Ngoma Ijana. Yes. Noneho mu rugo iwanyu ni kwa Gihanga Ngoma Ijana, buri mwene Gihanga Ngoma Ijana? Oya. Gikomora ku mukuru w'abasogokuru wacu, ariwe Gihanga Ngoma Ijana. None rero Kwanda, hano mu kigo cy'urubyiruko tujya dufasha urubyiruko kugaragaza impano zabo. None Kwanda, ni nk'iyihe mpano we waba ufite wumva igihe cyose ihora ikugendamo, igukirigita, ikubuza amahoro cyangwa se iguha amahoro? Ni impano y'ubusizi. Ntabwo najya kure. Hanyuma ukora ibisigo, ukora iki mu mpano zawe? Nkora ibisigo. Ibisigo nibyo ukora byonyine? Oya, nkora ibisigo, indirimbo. Ni ibyo ngibyo nkora. Aha utubwiye ko ukora ibisigo ukakora n'indirimbo, none ni iki wumva kikubamo cyane muri ibyo byombi kurenza ikindi? Ikimbamo cyane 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 ni ibisigo, ni ibisigo. Ngaho gira nk'igisigo wadusigira dusigare dusiganuza koko, n'abakurikiye Hora Iwacu TV basigare basiganuza, bavuga bati uwo musizi Kwanda, se yaje ate, agiye ate? Ibyo turabibaza nde? Tunyurizeho twumve. Igisigo ngiye kubagezaho cyitwa Ubunyarwanda burambera, kandi buratubera twese, nta n'umwe butabera, n'umwambaro udukwiriye. Ubunyarwanda burambera, mumpe umwanya njye mu nganzo, mvuge uko niyumva mu ngingo no mu bitekerezo n'ingendo, mvuge igitera abanyamahanga kumpa umwanya nkavuga ijambo. Ubunyarwanda burambera. Njye nazengurutse amahanga ndeba abandi uko bitwara, nsanga nta muco uruta uwacu, kuko ubuvandimwe n'urukundo tubikomora ku batubyara. Nkunda cyane igihugu cyanjye, numva nta pfunwe binteye kwitwa umwana w'umunyarwanda n'umunyarwanda wundi wundi dufitanye isano imwe ya burundu. Ubunyarwanda burambera. Nzi ko guhangana no gushwana twabitojwe na ruhu rwera, we wadukekagaho ubugwari, aje asanga umwe turabuhuje, abura aho akandira ngo adutanye. Ubunyarwanda burambera. Yacuze amoko ubwo aradutanya, ubujiji bwacu burabitora, ubumwe dusangiye burasongwa, igisebo cyinjira mu mateka, ubwo tuba abanzi dufite isano. Twararindagijwe bitavugwa, urwango rwima imitima yacu, icuraburindi ryima igihugu cyacu, ariko hirya hino cyarakijijwe tubona urumuri. Uragize uti Ubunyarwanda burakubera, numvise mavuga uti abera badushyizemo amacakubiri. Ese nkawe muri uyu mwanya, aho ubimenyeye wumva ari iki wakora noneho kugira ngo abubera ibyo bakoze, niba yenda hari ingaruka byakugezeho uzirandure burundu? Icya mbere kuzirandura, kwigisha amateka, icyo kintu cya mbere twakora, Kandi tukumvisha ko abantu yuko ari kimwe n'abandi, yuko abantu bose turi abantu. Nyuma iyo nganzo yawe rero mu bijyanye n'ibisigo n'imivugo, ese waba uyikomora kuri nde rero? Wenda nta muntu mu rugo nyikomoraho nawe. Icyo nzi cyo ni uko mama akunda kuririmba byonyine. Hanyuma Kwanda, Yes. Uwo muvugo Ubunyarwanda burambera niwo muvugo waba ufite wonyine, cyangwa hari undi muvugo waba ufite? Hari undi ufite witwa Iminsi ni Imitindi. Yes.